Yes, ndagusuhuje nanone guha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe nanone muri aya makuru turacyari ku makuru akomeje kuvugwa muri Congo hano niho tukiri wowe tugitangirana ndetse tukanakomezanya nguha ikaze kandi ndagushimira cyane kubwitange ndetse n'urukundo mudukunda mukarutugaragariza mukaduha subscribe ndetse mukajya muna sharing mujye munibuka munakande no kunzogera hanyuma munakande na like buriya like ni ikintu gikomeye iyo buryo ikanzeho gatoya biba bigaragaza ko washimye cyangwa se tukabibona yuko rwose tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu ni byiza cyane reka tugerageze twihute tujye mu ngingo z'ingenzi z'aya makuru niba wahageze ari ubwa mbere udukubite yo subscribe uvuga na cyane tuzikunda cyane cyane wibuka nakande no kunzogera guhera saa 11 za mu gitondo kugera saa 4 z'ijoro tuba turi kubacakaza ku makuru yacu umwihariko wacu ni ukubanza guha ikaze abantu mbere y'amakuru reka twihute cyane turebe iyi nkuru umutwe wayo uvuga uti M23 ifite impungenge zikomeye cyane ku nama yahuje Genoti Titatimbwa ndetse na FRDC n'abayobozi na ndetse ku nama yahuje ku nama bahuriyemo na FDLR ishobora guteza akaga cyane mu majyaruguru ya Kivu iyi ni M23 irimo iragaragaza impungenge irimo kubona muri iyi nama yabaye n'abantu bakuru b'ingabo ni umutwa M23 watanze impuruza ku muryango mpuzamahanga n'iyindi iharanira uburenganzira bwa muntu ubushingo byabaye ku wa gatatu ku itariki ya 13 ubushingo Genome Major General Major Titatimbwe Tiko Guillaume wa FRDC yakoranye inama n'aba FDLR mu ngingo ivuga ko ishirwa mu bikorwa by'imyanzuro y'iyi nama bishobora guteza akaga cyane muri teritwari ya Rucuru ndetse n'ahandi ibingi biri gutangazwa cyane cyane na M23 kubera ko iyi nama barimo barabona ko byanze bikunze ishobora kutazaba ubuhoro ikaze mwese mu makuru tugiye kuba turimo tubagezaho niba muherereye muri leta z'ubumwe za Amerika hari abanyarwanda bari muri Kansas hari abari muri Texas ndetse hakaba hari n'abari muri Washington DC hano Kansas tuhasanga Baraka umeze ute mvandimwe fresh ya reka dukomeze tugerageze turebe nanone n'abandi batuye nka California Nevada hari n'abatuye muri Chicago aho hose na Boston na Houston mwese tubahaye ikaze mpuze twibanire muri aya makuru atari ivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV umwihariko wacu ni ugutangaza ukuri ndetse kuzira ikinyoma ndetse no kubanza guha ikaze abo tugiye kuba turi kumwe nabo muri aya makuru reka twihute dusubire muri Congo muri zino mpungenge cyangwa itangazo rya M23 bakomeje kugira ku nama yahuje kare ukomeye cyane wo muri Congo haganira n'uwa FDLR ibingibi rero nibyo byakomeje kugiye kubamo ikibazo kimwe gikomeye cyane gikomeje guhangayikisha uyu mutwe wa M23 aho bavugaga ko barimo kubona iyi nama yahuje aba basirikare bakomeye ikinshasha ko byanze bikunze amabwiriza yabo ashobora kuba ari ugushira akaga mu baturage bose batuye hano muri Rucuru ndetse n'abandi bose batuye mu majyaruguru ya kino gihugu mu burasirazuba bwa kino gihugu ndetse icyo babivugira ngo bafite gihamya yuko iyi nama nta kintu cyiza habe na kimwe gishobora kuyivamo ahubwo bo bategereje kugira ngo barebe icyiza kuvamo M23 bivuga ko ibyavuye muri iyi nama nibishirwa mu bikorwa bizateza ikibazo umuntu wese uri muri kano karere k'ibiyaga bigari uyu mutwe washimiye abakomeje gushaka ko amahoro abaho ariko kandi bikajya bikomeza kudindizwa cyane na FRDC nabo bafatanyije M23 yakunze gushira cyane FRDC gufatanya na FDLR kugira ngo bakomeje guhangana babatiza imbaraga ariko Kinshasha ikabihakana ikavuga ko hagati aho
ikabihakanivuga ko umutwa Mventura wa FDLR utajya ubafasha ndetse no kugeza no bakomeza babihakana. Imirwano yo irakomeje nk'uko twakomeje kubibabwira, nta kirahinduka, baracyasakiranye impande zose barimo bagigirana, ndetse mu kugaragara ko imirwano igikomeye cyane irimo irabera hafi cyane neza neza n'uyu musozi wa Nyiragongo mu nkengero zawo, niko bimeze. Bikaba hari andi makuru rero nayo avugwa kuri drone zahawe M23 ngo yarazakiriye, ikaba nanone ikomeje kugenda isa naho inazohereza. Mu makuru nabahaye yandi, jyewe namenye umuceri mbabwira aho izi drone zaturutse, ariko hari amakuru yandi aturuka muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo aravuga ko ku mutwe wa M23 watangiye kwifashisha drone muri zimwe yahawe n'ibihugu byo hanze, ndetse bo bakugeshidikanya aho zaturutse, ariko umuceri w'ukuri zavuye muri Iran. Icyo tutamenye niba ari inkunga cyangwa se izi drone zikaba barazihawe mu buryo bw'imfashanyo, ibi nibyo tutaraba kumenya neza, nabyo nitubimenye tumaze kubitohoza tugomba guhita byanze bikunze tubibamenyesha. Drone ebyiri z'uyu mutwe biravugwa ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu zabonwe ahitwa Pena muri Rucuru, ariko bataramenya neza inkomoko z'izi drone, ariko abandi nabo bakaba barimo babikekeranya nk'uko birimo biragaragara mu bitangazamakuru byinshi byo muri Congo. Aho muri Rucuru kuva ku cyumweru gishize hari kubera imirwano hagati y'uriya mutwe wa M23 n'ingabo za FARDC. Imirwano yamaze kugera muri teritwari ya Nyiragongo, aha ngaho rwose rurimo rurambikana, ntabwo uramenya neza niba iyi teritwari ya Nyiragongo nayo iza kuhita yegukana na M23. Iyo akaga gakomeye cyane baramutse begukanye aha hantu, byanze bikunze umujyi wa Goma uraba uri kugerwa amajanja. Ni imirwano yanakomereje mu gitondo cy'uyu munsi, ndetse bivugwa ko ari uri kubera mu birometero hafi 18, urumva ko barushaho kugenda basatira i Goma. M23 kugeza ubu ntacyo ibitangazaho kugira ngo ibe yabasha gutangaza neza by'ukuri ahantu bahagaze, niba bashaka gufata uyu mujyi wa Goma cyangwa se bashaka kubakanga yenda bakabigiza inyuma, nta kintu baraba kubivugaho, barakomeza barwana basonga mbere gusa. Dusubiye gato kuri drone, M23 kugeza ubu ntakitangaza neza kugera kubivugwa yuko izi drone zaba zaravuye mu gihugu cya Iran. Baragerageza kubihisha, nta kintu na kimwe baragerageza kubitangaza. Ariko kandi UNESCO mu minsi yashize yatangaje ko uyu mutwe utunze ibikoresho bikomeye cyane, ngo bishobora no kuba biruta iby'ingabo zo muri Congo. Ese birashoboka ko babarusha ibikoresho? Nta wamenya, yenda wasanga bafite ubundi bufasha bukomeye cyane. Gusa ayo ni amakuru nanone akomeza gutangazwa na Moscow. Congo Kinshasa imaze igihe itunga agatoki nanone u Rwanda, igakomeje abo itahwema kuvuga yuko uyu mutwe ushyigikiwe cyane cyane na Leta y'u Rwanda. Ariko kandi Leta y'u Rwanda ibingibi yari biteye utwatsi, igakomeza ivuga ko nta hantu ihuriye n'uyu mutwe, kandi nabo ubwabo barabyihakaniye bavuga yuko habe n'urushinge ndetse n'ikirahuri cy'amazi n'amazi ya Nile cyangwa y'Inyange ntayo baraboherereza, ndetse bakakomeza bavuga yuko ahubwo bo bibaza aho imbunda ziva, bakiyibageza ko bari kurwana n'abasirikare babo, kenshi aribo bagenda batakaza imbunda zabo. M23 ikaba izisakiriye gutyo, yamara kuzifata ubwo bagatangira kuvuga ngo zavuye muri Leta y'u Rwanda, kandi aribo baba bagiye bazitakaza mu mirwano baba bahuriyemo. Ndetse nanone M23 ivuga ko intwaro ikoresha zituruka cyane cyane nanone ahantu hamwe gusa ku ngabo z'Abanyekongo, wasanga arizo babaha kuza kurwana, baza kurwana bakazibatesha bagahita bazifatiraho nga. Ati twebwe kuva muri 2013 ubwo batsindwaga urugamba bagahunga, hari imbunda zigurishwa n'ingabo za Congo
bikarangira zamaze kugaruka mu mutwe wa M23 aho mushakishiriza aho ibi bikoresho aho bituruka bababwije ukuri bababwira ko ziva mu mutwe ziva mu basirikare bonyine ba Congo zikagera mu hano muri M23 ngayo nguko rero reka nanone tujye mu yandi makuru turebe noneho dusimbukireho gato ku Burayi turebe naho ukuntu bimeze Uwiteka guhezagire